None se mama, ko wari wambwiye ngo urangiraho mu isaha imwe, none ikaba yashize, uri hehe? Chéri, ni ukuri umbabarire, ibyo ku mupaka urabizi hari aho bitema. Ahubwo n'ubu niho nkiri, raba ahubwo ko ata kazi yamaze gushika ngaho kuko nayirungitse. Hari iyo mbona. No ntibishoboka mama. Mama, ibi bintu nkoreye koko ni ibiki? Kuko ubu nyohereje akanyabugongo kaba ariko kaza kumfata kuko mama, ubizi ko aribo bangonze maze ukwezi kose mu bitaro, nari ngiye gupfiramo. Asante Mungu, shapona. Hivi uko tayari? Mama aliniambia sema nikie nikutwale tu. We utankorera ku gikapu, genda, ntunanyegere wowe. Mama aliniambia nikie nikusaidie tu. Nilikuwa nakia tu kukusaidia. Byihorere, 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 uramfasha ibiki? Genda mva imbere wowe. Mama, nyabugo nta mutima bagira. Ubu ushobora no gusanga reka ari wowe wangonze uyu, ntabwo nshobora kumwemera. Monsieur, monsieur, kama unitaki basi wewe nijiende basi. Genda! Ubu uzi ko aka kanyabugo gashobora kuba ari nako kangonze ahubwo? Ariko kubera ko utari kuranyumviriza wewe, kubera ko utari kuranyumviriza aho nakubwiriye ngo nyumvirize, eh? Umbwira aho iyo uwo munyabugokazi yagutabaye akagutwara kwa muganga byihuse aciye ahabereye impanuka, wibaza ko uba ukiriho wewe? Ngo? None se ngo yagutabaye? Gute mama? Hanyuma ikirenzaho agasanga amaraso yawe ahuye n'ayiwe, araguha amaraso. Urabizi yuko wari wavuye amaraso menshi. Kibubi, mama, ubu mu mubiri wanjye harimo amaraso y'umunyabugo koko? None Kibamba. Warapfuye cyangwa niyo yagukijije? Ayiwe mama, ntabwo nari mbizi. Reka, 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 reka muhamagare musabe imbabazi. Umva, umva wowe, ayiwe, umva, reka, ngwino, ngwino tujyane. Umva mama.